So, igitondo cyiza ku nshuti zanjye zose, abo muri nimugoroba mugire umugoroba mwiza, abo muri saa sita mugire isaa sita nziza. Ndabashuhuje cyane, mugire amahoro. So, urubyiruko ntabwo rwabuze imirimo cyangwa se amafaranga ntabwo yabuze, kubera ko ibi byose murimo murabona, ibi byose mubona, mubirebe neza, kugira ngo murabona ko ni imyanda y'amacupa, amacupa ya purasitike, murayabona neza, muyarebe neza. Ibi byose ni amafaranga. Ubu umwana araza akirirwa yora ibi ngibi mu Kivu, mu kiyaga, akaza akarunda, agafunga ibi bitwaro, ubundi ibi bizigo nyine ikamyo ikaza igapakira, umukire akamukubita amafaranga ku kiro. Ushobora kwibaza ngo wabuze ibyo ukora, ngo byagenze gute, nini na nini. Niba ugira ngo ndakubeshya, dore ngaya mato babikuza mu Kivu, dore ngaya niyo bakoresha babikuramo hariya imyanda iba yaje muri aya mazi, bakora isuku, bakazana bakarunda hano, and then umukire akagira gute? Akabakubita amafaranga sha ha. Kora follow kuri Rugende aho ntazi. Ubu ngubu ngiye kujya mbagezaho ibintu bishyashya gusa. Ndabakunda cyane. YouTube ni Rugende aho ntazi, TikTok followinga, kuri like, and then unansure ku rubuga rwanjye rwa YouTube. Ciao ciao, ndabakunda cyane.